Abatuye mu kagari ka Kagogo mu murenge wa Kinyinya ahazwi nko mu Kinyamerika nibwo babyutse mu gitondo cya kare ahagana saa 11 bagasanga umurambo wa nyakwigendera hafi yaho bigishiriza imodoka. Mu baturage bavuga ko nyakwigendera ndetse n'abandi basore baraye basangira ninjoro ngo baje kwiba telefone ariko ngo bakananirwa kuza kumvikana uburyo ki ngo baza kuyigabanamo, bityo hakavamo imirwano yanasize nyakwigendera imyaka 18 asize ubuzima. Makuru ya Monesi saa 12 saa mu gitondo ariko twasanze aryamye. Yari umwana ufite 18. Abagezi ba nabi bamwanyije arumva ko ni nk'urubyiruko nabo, kuko ntago ngo numvaga ko bagize basa nk'aho bamwambura telefone. Saa 11 nibwo umuntu bamwishe nyine. Abantu ngo bamwishe ngo ejo yireba basanya nimugoroba. Noneho telefone ngo ejo ngo bari bafite babasha kutumvikanaho. None saa 11 za mu gitondo nibwo ngo bamuteze baramwica, bamuteraguye ibyuma. Munda hose jewe mbonye afite igikomere munsi y'ugutwi, wagira ngo nibuye cyangwa inyundo bamukubise. Icyuma yari afite hano muri Nyiramivumbi n'icyuma yari afite hano mu mutwe n'ikindi cya hano mu Rubavu. Njyewe nanyuze hano ngiye mu kazi, nageze nka saa moya nyine nibwo nahise mbona yuko hano umuntu yabahiciye, nsanga bamutwikira ariko nyuma baje kumutwikurura tubona afite ibikomere hano hafi yavuye cyane. Aya makuru kandi ashimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kagogo Bwana Mazimaka Patrick, akavuga ko nabo bapfaga ibyo bari bamaze kwiba dore ko ngo bari bari kumwe, akanahamya ko umwe muri bo bikekwa ko yaba yarari mu bishe nyakwigendera yahise atabwa muri yombi. Bari bari kumwe bashobora rero kuba ari ku makuru nanjye numvise yavumba babayeho kugundagurana hari ahantu bari bibye telefone bombi, habamo rero habamo kutumvikana, havamo imirwano kugeza nyine havuyemo ruriya rupfu, ariko uwabikoze umwe muri bo yafashwe. Ni amakuru natwe twahawe n'abaturage, cyane ko bose aho bari bari aho hafi muri urwo rukerera kandi n'ahantu hatuye n'abantu, aho havamo rero kurwana urumva abaturage baje gutabara n'irondo. Umva bose habayeho ari uwo bishe nawe nyine umva yarwanye n'uriya baranakomeretsanya. Abaturage bo bakomeza kuvuga ko muri aka gace hakomeza kugenda hagaragara urugomo rwatu na hato ngo akenshi ruterwa n'ubusinzi ndetse n'ibiyobyabwenge bikabije, bagasaba ubuyobozi bwo muri aka gace kuba ahangaha hazwi nko mu Kinyamerika ngo hacungirwe umutekano uhagije. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Icupa rimwe rirarambika iyi nzoga ni muhe nyina imeze ite ni inzoga iryoshye cyane ariko yicaga. Uyu ni umuturage twasanze yahembutse yanyoye kuri imwe muri izo nzoga z'inkorano, atubwira uko bayita ndetse n'ingaruka ku wayinyoye. Tuganira n'abandi baturage twasanze muri gisantere yitwa mu Kitabura mu murenge wa Kimonyi w'akarere ka Musanze, aba baturage bavuze ko babangamirwa bikomeye n'ababa banyoye izo nzoga z'inkorano zitujuje ubuziranenge, maze bamara kuzihaga bagateza umutekano muke, dore ko ngo izo nzoga zifite n'amazina atandukanye nk'uko aba baturage bayarundura. Ni gasigisi niyo muhe nyina iyo bazinyoye bigenda bita bazinyoye barasindaga bakabibyatsi. Ubwo hariho uwasinze aherutse gupfa aragwa baranywaga bagatera isheshebe. Inzoga banywa ni izihe? Iza kayuki n'ibikorano ntanzi n'uko byitwa. Yitwa ngiki? Yitwa muhe nyina. Izo ngizo barazinywa ngo ni za muhe nyina, nkumva ngo ni zinini za baritereta, mbese numva ari kuvuga amazina menshi. Iyo nzoga ngo nimba ari muhe nyina ukumva ko ni nk'ayo mazina bagenda bazihimbizo zikaze cyane. Ubwo uyu mugabo yasinze kuvugaga nk'uwo mutari kumvikana ku kintu niyo mwamutatukanye, ni ukuza ariko gutimbagura kuba ko za nzoga baba banyweye zibamo umutwe hari ikintu cyahindutse. Izo nzoga zigaragaye nta nk'izihe bari dungu ubwo nko na muhe nyina. Uki? Dundu bwo nkora muhe nyina. Inati zikunda kuhaba cyane. Habaga nyinshi muri aka gasantere hose mu bazemo barazifite, se mubonye ko bamwe bazana nazifite.
bitewe nuko abanywa izo nzoga basinda maze bagateza umutekano muke abaturage barasaba ubuyobozi ko bwakora ibishoboka byose maze izo nzoga zikaba zacika burundu kugira ngo abazinywa bareke gukomeza guhungabanya ituze n'umudendezo w'abaturage dore ko ngabazikora ndetse n'abazicuruza babikora mu ibanga rikomeye ya wiki nkwasaba nk'abayobozi z'inzoga banasica bakazikura izo za muhenyi na za duntu bwo na kayuki cyo twasaba nk'ubuyobozi nuko babikurikirana none izo nzoga bakazica bakaje banywa izoroheje zemewe n'amategeko kuko kenshi izo nzoga ziba zikaze cyane nta nubwo ziba zemewe iba bazicyuruza mu buryo butemewe bazigurana make yego bazigurana make izo nzoga ntago ziba zemewe kenshi babazicuruza mu banga mu bitemewe sikwiye gucika zikavaho pe kuko biba bibangamiye abaturage muri rusange. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimonyi mu karere ka Musanze Madame Mukasano Godance yavuze ko batangije ingamba zikomeye kandi zihoraho zo guhiga no guca burundu izo nzoga z'inkorano zitujije ubuziranenge kandi ko bazakomeza n'ubukangurambaga bugamije kwigisha abaturage ububi bw'izo nzoga. Izo nzoga turazifata tukazimena ndetse tunafite n'ingamba nini yuko ubu ngubu nta muntu wemerewe kujya mu kabari mbere ya saa munani z'amanywa ariko ntibivuze yuko ijana ku ijana babyumva kandi niyo tunabahannye tubahanisha amande aremereye urumva umuntu wacuruje akabari mbere ya saa munani acibwa amande y'ibihumbi 50 hagara amafaranga makeya. Ikiriho rero ni ukwigisha kandi ntabwo zikorerwa muri uno murenge wacu niba mwana bashije abaturage nta ruganda dufite rukora ziriya nzoga nuvangaho bagenda bakazikora iyo twamenye amakuru turagenda tukazirwanya. Icyo turi gukomeza gushishikariza abaturage ni ukuzireka kubera yuko zangiza ubuzima icyo ni kimwe ikindi ubusinzi burengeje nabwo butera ubunebwe rero turakomeza dushyireho ingufu mu bijyanye no kuzirwanya mu bijyanye ndetse no kuhana ababigaragaramo kugeza igihe bizacikira kuko nkurikije ukuntu byari bimeze wasangaga biri ku gipimo cyo hejuru nababwiye inzoga zari zifite amazina muri ture iki usanga bazihimba amazina nyine bijyanye n'intuza n'ukuntu zimeze zangiza ubuzima niyo mpamvu rero natwe turi twafashe ingamba zo kuzirwanya tukanaba tunasaba n'abaturage kuduha amakuru naho yabazi ngo kanakara yihishiwe mu rugo ntituyiceho. Uretse kuba aba baturage bavuga ko abanywa izo nzoga z'inkorano zitujije ubuziranenge bateze umutekano muke ngo binakurura intonganya ndetse n'amakimbirane mu miryango. None si bamwe bagwana bageze no mu ngo suko bamaze kunywa izo nzoga. Gaston Irembere, BTN TV. Ni Munyaneza Augustine utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Nomo uvuga ko bayeho mu buzima bubi nk'uko yabitangarije umunyamakuru wa BTN TV bwa musuraga muri aka gace. Size ngizi nk'abandi hanze yarara hanze n'abana n'umugore singire ipfo na ruguru nta kindi kintu nta bushobozi mfite bwo kuzamura indi ngombe nabona icumbi kibazo cyane mfite nicyo bose wagira mugisha amahirwe ngize amahirwe nabo n'umufasha kibazo cyane kimaze amezi atatu iyo nzu iguye. Akomeza asobanura inkomoko y'ubu buzima bugoye arimo akavuga ko icyabiteye ari umuyobozi w'isibo waje kumurira amabati. Ikibazo mfite inzu yanjye yaraguye amabati y'iyo nzu nyabitse umuyobozi w'isibo itwiriye ziri mukesha Imana yuko ya mwaka bwo amabatari yayo kagari karabizi n'umudugudu nta kintu bambwiye rwose barambwiye ngo ninirwarize nanjye ngo ni umuntu w'umugabo ngo ninifashe ngo nta bufasha bamba ikintu nasaba ubuyobozi ni uko bamfasha nkareka kurara hanze nkareka buri bisi rwose ni uko ubuyobozi bwamfasha bukankura kuri uyu muhanda nanamyeho. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru kugeza kuri ubu ngubu twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ndetse n'ubwo uyu murenge wa Musheri n'uyu mutwara sibo uvugwaho ubu buriganya bwo gutwara aya mabati kuri telefoni yabo ngendanwa ntibigeze batwitaba. Iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha. Remi Ngabonziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri. Imaze umwaka kuva yubatswe imaze umwaka idakuba ndi mu karere ka Nyagatare
ho mu murenge wa Musheri mu burasirazuba bw'u Rwanda mu kagari ka Rugarama ya mbere mu mudugudu wa Karambi niho bamwe mu baturage batuye muri ibi bice bagaragaza ko poste de sante bari baregerejwe muri aka gace kuri ubu ngubu imaze igihe gisaga umwaka itagikora nk'uko babitangarije umunyamakuru wa BTN TV bwo yabasuraga cy'imitiro de sante kugeza twagize ikibazo cy'abaganga bavuze imaze umwaka nta baganga bahari bigeze kuza rimwe bakora amezi abiri bavuye Musheri ngo bahite nabo bagenda babuze n'umuzamu kuharara ubwo rero bibera n'ababasha bino bitaro bashya bigendera umugabo bazane baravura babuze rero turwe nta baje rimwe baje bahamara amezi abiri bahita bagenda nuko Gitifu yahise ababwira wari uhari Gitifu undi Gitifu uhari nawe yatanze raporo ko nta baganga dufite kandi bitewe n'uko abaturage bajya kwivuza kwivuriza Musheri kandi dufite ibitaro ubwo rero ibitaro byacu rero twabuze abaganga abaganga baje ubwa mbere bamaraho amezi atatu baragenda babiyo barongera haza abandi bamara habiri baragenda ubwo rero tukashaka ikintu kibitera abaganga bagenda ntibaza ntibahamara iminsi kandi bagenda ntihaza abandi icyo nicyo kibazo nako twashatse cyaratuyobeye bakomeza basobanura ko iki kibazo inzego z'ubuyobozi zikizi ndetse bagakomoza no ku kijyanye n'urugendo bakora kugira ngo bashobore kuba babona izi serivisi z'ubuvuzi amatimba cyose muri gatandatu ku bitaro bitwegereye mu kandi kagari kandi iwacu bitaro icyo twagize mwadufasha mu bw'ubuyobozi mukaze ikintu mudufashaho mukadushakira abaganga badukwiriye ku buryo twaba twivuriza hafi kandi nk'ubuyobozi butwegereye bigira abaturage ku bantu bafite intege nkeya amara isaha mu nzira ariko ufite akabaraga amara nk'iminota nka 30 kugira ngo agereyo kubera ko yitwaza kwa moto moto yo gukoresha iminota 30 tuzagera hari tugerageze tukomeze turasaba batuvugire hari tubona abaganga songubu ubundi wo kuva aha ngaha nkajya Musheri gusa negeye ibitaro ngo arinde mbere mu rugo dufite ibitaro ibindi bitaro bivura ni mu gihe tumaze igihe tugerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare icyo baba bagiye gukora kugira ngo aba baturage bongere begerezwe izi serivisi z'ubuvuzi nk'uko bazihabwaga mbere ntibyadushobokera iyi nkuru tukaba tuzegera ko mu makuru yacu ataha Remy Ngabonziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare.